ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mu mupira w'amaguru yageze i Kigali muri iri joro, aho yakiriwe n'abarimo Perezida wa Ferwafa Munyantwari Alphonse n'abandi bafana benshi. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ikaba iyoboye itsinda ririmo mu gushaka itike yo kuzajya mu gikombe cy'isi. Iryo tsinda ririmo Afurika y'Epfo, u Rwanda rwatsinze, ndetse na Nigeria. Reka duhere umukuru Perezida wa Ferwafa ibyo yavuze abwira itangazamakuru n'Abanyarwanda. Uko bivuze itsinda turacyariyoboye, twazanye amanota atatu, twari twagiye twifuza kuzana ari atandatu, ariko umukino ni kumeze. Turashimira cyane abakinnyi bacu, ikipe y'igihugu Amavubi, turashimira coach, turashimira ikipe yajyanye nabo staff, turashimira inzego zose twafatanije mu kwitegura cyane. Twizeye rero tudashidikanya ko azakomeza kwitwara neza. Ni iminota 90 match, ndetse akagira n'irengaho. Ntabwo ari ibintu watsitaraho rimwe kabiri gatatu, bisaba yuko uba wateguye. Ariko ikipe nasiyonali azi ko iratoranywa, itoranywa mu bakinnyi benshi. Uzi ko twigeze kuba dufite ikipe nasiyonali ngira ngo ifite abakinnyi ba, navuga n'imyaka n'icyo, ariko ubu ngubu uko ubibona twashatse abakinnyi benshi bato. Murabibona ko ari abakinnyi batoya, baratanga icyizere, bafite ingufu mu kibuga, bafite umupira mwiza, kandi twagiye dushyira ingufu noneho no mu gutegura. Urazi ko bagiye bamaze iminsi irenga icumi bari kumwe, ariko noneho no kubashyira nyine mu buryo koko buryo umupira urategurwa, abantu baritoza, ariko uko batwara, uko bafungura, uko baruhuka, morali bafite, ibyo bagenera iyo batsinze cyangwa iyo banganije n'ibindi, ibyo byose ni ibintu. Buriya hari umupira wo mu kibuga, ariko hari na administration y'umupira ubwayo. Ibyo byose bigomba kujyana kugira ngo bikore umukinnyi ufite umupira, ufite morale. Ariko noneho n'umukoca, uzi ko umutoza nawe ni umutoza mushya, ariko bigaragara naho aratanga icyizere. Rero ndumva ibyo byose bihuye hamwe ni, navuga n'igihugu cyacu ko gishyigikiye umupira. Turashimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nabyo bidutera morale. Ejo bundi kugira ngo kuwa gatandatu kuri stade tuzaba duhari twese. Reba byose n'ubireba, bimwe niyo utarabikandagiramo biguha ingufu. N'abakinnyi duhamagara, iyo umuhamagaye akina i Burayi, akina ahandi, ariho aba amahoro yuzuye asa kuriya, areba uko ibintu bimeze, nayo yumva ari igihugu cyo agomba kuza kugikinira bikamutera imbaraga. Navuga rero ko umusaruro turiho tugeraho n'ubwo bufatanye bw'inzego n'abantu bose, dukomeza gushimira kandi tuvuga ngo dukomeze. Abanyarwanda, abanyamakuru, narimbi bagiye kandi mufite uruhare runini kugira ngo Abanyarwanda bitabire umupira, bawukunde, bawukine, baze kuwureba. Ndagirayo namwe mbashimire cyane, kandi insinzi dukomeze tuyirinde. Byose byarazamutse, ariko ntabwo ndibagire mu bibari uyu munsi, kuko imibare n'abakinnyi twarababwiye muzanayimenya ntabwo ari ibanga, ariko imibare inahinduka, ahubwo ni nabyo tunababwira uko ukina irahinduka. Iyo ukinnye ugatsinda abantu bakishima, yikuba kabiri utanabitekerezaga. Ibyo rero numvaga atari ibyo twatsinda, kuko ubushobozi bujyagenda bwiyongera, nta n'icyo twagumwa abakinnyi bacu. Uko twongera ubushobozi ari motivasiyo, ari tuzagenda tubaha byinshi kurushaho, kandi uko intsinzi iza nabyo nibyo tubabwira. Uko umuntu atsinda nawe uri kugira morale nyine ukongera, ndumva rero ari ibintu bizagenda bikomeza kugenda neza. Ariko nk'ikipe y'igihugu uko ubireba, nta n'ubwo umuntu kuba wamuha 2000, 3000 ingahe by'amadolari, ntabwo ari byo. Umutima wo gukinira igihugu no kugira ishyaka ntabwo wagengwa n'ibyo gusa, nabyo ni ngombwa. Ariko ikigaragara ni uko bafite abenshi n'abakinnyi Burayi, ntekereza ko n'ahandi ushobora gusanga nayo mafaranga atari yo menshi bahembwa, atari cyo. Turabashimira umutima cyane cyane ukunda igihugu, kumva baza bagakina u Rwanda aho bakina hose, ariko n'abakina mu gihugu nabo bose turabashimira kimwe, kuko baritanga. Ni akazi gakomeye, nta n'ubwo navuga ko ibyo tubaha ari ibihembo nk'uko mwarimu nabivuze, n'agahimbaza musikinyi. Ni kare ubwo igihe nikirangira, ari performance abantu bazayireba, ari ibiganiro nawe. Navuga yuko ubu ngubu nta n'ubwo twakwirwa tujya muri ibyo biganiro, tuzabigirana nawe kandi muzabimenya. Izo zitaratanga zizazitanga, kubera ko abakinnyi aba bakina hano bavuye i Burayi nk'uko babibazaga, cyangwa no muri Amerika n'ahandi. Urumva kubwira umuntu ngo aze asanga ikipe ihagaze neza,
asanga hari ibikorwa remezo bimeze neza hari n'utaza kubera ko avuga ati kibuga nzakiniraho kizamvuna kizantera imvune n'ibindi birumvikana rero ko ibikorwa remezo navugaga dushimira uyu munsi ndetse noneho n'iyinsinzi zinsinzi zigenda zizungikanya zizatera murara abakinnyi benshi kuza n'abafana ndetse ku kibuga ibi rero ni ibintu byanze bikunze bizongera mu mpande zose baba abafana baba abakinnyi n'abana ubu mwana wumva Amavubi yatsinze ari mutoya yumva yajya gukina umupira nawe akazazamuka agakina umupira nyuma ya perezida wa Ferwafa reka twumve Kwizera Jojo yatsinze igitego cyahesheje intsinzi ikipe y'igihugu Amavubi wakinaga na Lesotho igitego akaba yaragitsinze ku munota wa 45 igice cya mbere I think it's amazing. We had a really good camp. And I had a lot of fun being here with the group of guys. So far it's been amazing. A lot better than what I expected. It's really been special. I feel amazing. I see it from the plane and everything. It looks amazing. I can't wait to go exploring more tomorrow. So it's been really amazing. Just everything. Just want to learn the history, the culture, and everything that I've missed since I've been away. So everything I'm looking to learn. Just see everything. Kwizera Jojo ati ndishimye kubera ko twabashije gutsinda. Ndumva mfite umunezero. Kandi nakubwira ko nishimiye kuba mu ikipe kuko turi kubona ibyishimo hamwe n'abakinnyi dufatanyije urugamba. Avuga ko ntegereje kuzatsinda ibindi bitego. The message is we keep going. You know, it's a long journey for us, for the qualifiers, but we keep going and hopefully we keep playing and getting the right results. Avuga ko ikipe yacu idahagaze nabi cyane. Navuga ariko ko bikiri urugendo rurerure. Turagoma dushyiramo imbaraga tugerageza. Nyuma ya Kwizera Jojo reka twumve undi mukinnyi w'Umunyarwanda cyatangaje. Nyina kose tugomba kurara ku mwanya wa mbere. So numva ko ari cyo kintu cyadufashije kuba twabonye intsinzi ku munsi w'ejo. Ni shampiyona avuga ko ikomeye cyane, shampiyona ikomeye irimo abakinnyi bakomeye, amakipe akomeye afite ubushobozi. So nanjye byaramfashije ko byamfashije kuzamura urwego. So bikaba nabyo biri gutuma mfasha kuba nafashe ikipe nasiyonale kuba twakwitwara neza. Ni ibintu byiza cyane ko baba barekonesa igihugu cyanjye bakagira agaciro. So ni ibintu byiza cyane biranshimisha cyane. Icyo navuga ikipe nasiyonale yarahindutse ntabwo ari nka mbere. So mva ko icya mbere dufite umutoza mwiza dufasha aratwumva. So urumva ko aricyo kiri kudufasha cyane kubera ko muri iki gihe ikipe n'umutoza. So urumva ko dufasha gushyira hamwe batumotiva akatwereka diversity yo guhura. Urumva ko aribyo bintu biri kudufasha cyane. Ni ibintu navuga by'agaciro cyane ko dukomeje kuyobora kugeza ku munsi wa kane. So ni ibintu numva ko twakoreye cyane. So kandi numva ko ikizere kirahari ko urebye amakipe ahaga amahirwe Nigeria iri ku mwanya, ndumva iri ku mwanya wa gatanu, Rwanda turi kuwa mbere. So urumva ko byose biracyashoboka, hasigaye mashe zitari nkeya. So urumva ko tuzakomeza kwitwara neza tukareba ko natwe twabona ayo mahirwe twandika ayo mateka. Ameze neza muri club no muri equipe nasiyonali ameze neza. So intego zanjye no kuba nava ku rwego ndiho nkajya ku rundi. So ngiye muri Europe cyangwa nkaguma muri Afurika mu bihugu byiza bifite umupira uteye imbere. So urumva ko byaba ari byiza byaba bimpagije.